Hari imodoka imwe ku isi idasanzwe kandi ifite amabanga akomeye. Imodoka itari yo kwerekana ubwiza gusa cyangwa ubukire, ahubwo ni imodoka y'umutekano. Imodoka yagenewe umuntu umwe rukumbi urindwa cyane ku isi, akaba ari we Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyo modoka ikaba irimo ibikoresho bitandukanye nk'intwaro, amaraso, oxygen, ikoranabuhanga rihanitse ndetse n'ubushobozi bwo kwihagararaho igihe habaye intambara cyangwa igitero cy'iterabwoba. Imodoka ikaba yitwa The Beast. The Beast ntabwo ari imodoka gusa, ni nk'ikigo cya gisirikare kigendana ndetse n'ishusho y'ubushobozi, icyubahiro n'ubwirinzi bwo ku rwego rwo hejuru. Ubundi igitekerezo cyo gukora The Beast cyaje mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na rimwe igihe Perezida Ronald Reagan yagarwagaho igitero ku bw'amahirwe akakirokoka. Icyo gikorwa cy'iterabwoba cyahindutse isomo rikomeye ku kigo cya gisirikare cyitwa Secret Service. Secret Service akaba ari urwego rushinzwe kurinda Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuva icyo gihe Secret Service itangiye gutekereza uburyo bwo gukora imodoka yihariye, imodoka itarangwa n'ubwiza bwo hanze gusa, ahubwo irimo n'ibikoresho byihariye by'ubwirinzi budasanzwe. Icyo gitekerezo cyatangiye gutekerezwa mu ibanga rikomeye mu gihe cy'imyaka irenga 20 kugeza mu mwaka wa 2009 ubwo hatangajwe The Beast ya mbere yemewe n'igihugu. Ubundi mu gihe cya Bill Clinton imodoka yakoreshwaga yari Cadillac Fleetwood Limousine, ariko mu mwaka wa 2009 Barack Obama yahawe imodoka idasanzwe itangiza amateka mashya. The Beast y'icyo gihe yari nk'inkuta z'ibyuma zashyizwe ku magare. Nyuma y'imyaka Donald Trump yaje guhabwa version nshya ya The Beast yatangijwe kuvugururwa mu mwaka wa 2018, nayo irimo ibikoresho bishya n'ikoranabuhanga rigezweho. Ubwo Perezida Joe Biden yajyagaho, ubushobozi yahawe version yavuguruwe ifite ubushobozi bwo guhangana n'ibitero bya kirimbuzi. Ubundi bimwe mu bintu The Beast igira utapfa kubona ku zindi modoka z'ubwirinzi nk'ibi. The Beast ikoze mu byuma biremereye cyane. Urugi rumwe ufite ibiro birenga 200, ukaba rukomeye kurusha urw'indege y'intambara. Amadirishya ya The Beast afite uburebure burenga santimetero 12 y'ibyuma bifata amasasu, yaba asanzwe, ayaba sniper, yewe ndetse na RPG ntiyabasha guturitsa amadirishya ya The Beast kubera uburyo akozwe. Imbere mu modoka harimo icyumba cy'umutekano, harimo amaraso y'ubwoko bwa Perezida igihe yaba yakomeretse cyangwa yarashweho, ibikoresho by'ubutabazi nka oxygen ndetse na kamera zerekana ibiri hanze mu buryo bwa infrared. Ifite GPS ihari ihujwe n'ibigo bikomeye cyane muri Amerika nka Pentagon n'indi mitwe y'ingabo. Mu gihe haba habaye ikibazo, Perezida ashobora kuyobora igihugu atavuye mu modoka kubera ikoranabuhanga The Beast ifitemo imbere. Intwaro ziri muri The Beast uko zikora n'impamvu ziba zihari. The Beast ifite ubushobozi bwo kwirwanaho. Ifite intwaro nka shotgun ya pump action kurwanya abagerageza kuyegera. Harimo kandi uburyo bwo gusohora smoke bomb na tear gas gatuma abashaka kwiteza ikibazo batabasha kubona aho Perezida ari. Hari n'intwaro zihishe nka sniper scope, night vision na system y'amashanyarazi usohoka ku mubiri wa The Beast igihe umuntu ayikoze. Izi ntwaro zikoreshwa nka tank y'intambara, ariko zifasha gukomeza igikorwa cyo kurinda Perezida kugeza abonye uburyo bwo gusohoka bwizewe. Imwe mu ikoranabuhanga riri muri The Beast. The Beast ifite ubushobozi bwo kumenya aho ibisasu cyangwa drone biri, bigakoresha electronic countermeasure. Hari uburyo bwo guhindura icyerekezo mu buryo butunguranye kirinda igisasu cyayikurikiranaga. The Beast ifite radar system, sensor n'ikoranabuhanga ryihariye ritagaragara ku zindi modoka. Mu gihe imodoka yagabweho igitero gikomeye, yifunga abarimo bakaguma imbere igihe kinini, kuko muri The Beast haba harimo tanki itanga umwuka uhagije ikagenda paka igeze ahizewe. Abakozi bayitwara n'umushoferi wa The Beast ni umuntu uba waratojwe byihariye, wari umusirikare wabaye mu bikorwa byo ku rugamba, wahuguriwe gutwara mu gihe cy'igitero, mu mihanda igoye no mu byago by'ubwoko bwose. Yigishwa gutwara imodoka yangiritse
kwihita ku muvuduko udasanzwe wo gutoroka ibisasu. Imyitozo ye ibirenze uko abantu babitekereza. Niwe wa mbere ugera aho ikibazo kiri kandi niwe aba ari ushinzwe kurokora perezida mu gihe cy'amasegonda make cyane. The Beast, imwe mu modoka zifite agaciro ka miliyoni 1.5 cyangwa kurenga, bikorwa n'uruganda rwa General Motors binyuze muri Cadillac, uruganda rutaramenyekana neza. Bikorwa ari nyinshi zingana kugira ngo atazamenyekana iyo perezida arimo. Izi modoka zose ziba zifite ubushobozi bumwe kandi zose zishyirwa mu mikino y'amayeri kugira ngo perezida atamenyekana. Ugereranyije n'izindi modoka z'abayobozi, abayobozi benshi ku isi bagenda imodoka zihenze nka Mercedes yo mu Budage, Urus yo mu Burusiya ndetse na Jaguar, ariko nta n'imwe yigeze ihabwa ibikoresho nk'ibyo The Beast ifite. Indi modoka ifite amaraso, intwaro, oxygen, radari ndetse na GPS bihujwe na gisirikare. The Beast ni imodoka imwe rukumbi ku isi ifatwa nk'igikoresho cya gisirikare kiri mu mutamira kigamije kurinda umuntu umwe. The Beast ni ikigo cy'ubwirinzi, ikoranabuhanga n'icyubahiro. Ni imodoka itunganijwe n'ubuhanga buhanitse, itagira aho ihurira n'izindi modoka zigezweho. Iyo perezida yinjiye muri The Beast aba yinjiye nk'ahantu hatavogerwa, aba ameze nk'igisirikare kimutwaye aho akeneye kugera aho ari hose. Ibi byose byerekana ko umutekano umuyobozi ushobora kurindwa n'ubwenge buruta imbunda. Iyi ni The Beast, imodoka idashobora guterwa cyangwa gupfa kwatakwa ya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Subscribe kuri Entertainment kugira ngo ubone andi mateka nk'aya. Kanda like niba wanyuze kandi sangiza iyi video n'abandi bakunda ibihambaye nk'ibi. Ciao ciao, naho utaha.